Evina mfasha shira mafoto hari ya wende tuzantu tuvuge kuri aka kantu. Ana mafoto na muhaya banze yashyiriho. Rusine agize gukira babwira ngo we punditi banze gukira hanga hamanze ngubwire, banze ngubwire nkwereka ku bintu bikorwa. Eh urumva nyuma gukora urwenya kuva hari ibutare mutamwumva. Urumva arabikora aza kwinjira muri secularizing sala bikora neza cyane yinjira muri muri seka uruva bintu bigenda neza ajya gukora muri jeans yabikoze neza aza gukora inkuru ya Rusine cyagitaramo kimeze neza cyane cyarageze neza cyane sana cyari kimeze neza hanyuma ndebera none ukuntu bimeze wowe wowe yateye ivi wowe urahura wibiriye mu bya dari wowe yateye ivi Rusine yamaze gutera ivi Rukundo Patrick cyangwa se Rusine Patrick yateye ivi uruva kuri bimeze neza cyane n'umukunzi we kona watamuzi kandi nshaka agafoto kiwe ariko anje nkabatemo nako mukabone ubundi bureke ku muhungu hanyamize neza abantu bozangara nyarwenya nago bari seriye ari seriye Rusine rate yivi ibintu bimeze neza cyane n'umukunzi we tumubwire ngo gufelicitasiyo biruni sawa cyane byabaye ryari ni mugoroba umugoroba washize yahengere tuvuye kurahira itarahira inzo yarahiye cyangwa yasabye ko umukobwa niwe warahiye ahubwo umukobwa niwe arahiye none se Rusine we ntiyarahiye ntabwo arahiye ariko ubona ko baba profesi yasabye ba profesi umunsi w'igihugu bararahira asa simeruka bari igisenyi ubundi simeruka ari igisenyi Rusine yari igisenyi ari kumwe na yari yataha Rusine yari igisenyi ari kumwe na Kiramani yari yataha Rusine Kiramani ndi ninde bari kumwe na ndumva na Nyambara hari weekend ishize bari igisenyi niyumve stuwiwe ndumva ariko byabiriye ahubwo na Kiramani ubwo baba batarataha kubera ko ziba zitara umunsi ari kumwe bitaraga abantu n'umunsi ni konje ariko afite umugore mwiza ganyuve yateye ivi nk'abandi bana bose ndako abandi bahungu bose Rusine rero congratulations kabisa rukundo rwogere kandi Imana izabubakira umukobwa ni muzima cyane bana vanga abanyarwenya nago bari seriye kutabasiriye nuko ariko kazi kabo uretse kuri seriye kutabasiriye ariko kazi kabo bacuruza ibyishimo no kwigira bacuruza kutabasiriye nyuma gukora inkuru ya Rusine ingino yongere mu nkuru ya Rusine mbese ngira amatsiko yo kumva ko Rusine agiye gutera ivi rero tuzamuganize nka radari ndavuga muri show ye y'urwenya katubwira ibyo agiye gutera ivi ko byagiye bigenda inzira byanyuzemo havido yari yashyira hanze n'amafoto n'amafoto ari hanze ntiyabashije gushyira hanze ubwo nyine kuba barimo gukurikira kuri YouTube umukobwa wambaye ikanzu y'umutuku Rusine yambaye imyenda y'umukara nuko yari yambaye na dredi ziwe hanyuma amwambika impeta ubona ko ibintu biryoshye kuri Rusine muri famiye ye na birumvikana ibintu bisaba cyane kandi ubutumwa yandikiye umukunzi we ati uyu munsi ni itangiriro ati uyu munsi ni intangiriro y'urugendo rwacu rudashira ati ndi kumwe ni agenda bita gute hatbit bita gute mu kinyarwanda hatbit umutima utera ati naguhisemo ubuzima bwanjye bwose abatari kureba amafoto ni Patrick Rusine cyangwa se umunyarwenya Rukundo Patrick wamaye nka Rusine Patrick akaba n'umunyamakuru ariko buriya twavuga ko ari umunyamakuru cyangwa ahubwo n'umunyarwenya ukora kuri radiyo afite titi y'umunyamakuru kuri radiyo ukora kuri radiyo ni umunyarwenya usetsa kuri radiyo yitwa Kiss FM akaba yambitse impeta umukunzi we bamaranye igihe mu rukundo yari afite mu ntoki indabo z'umutuku umukobwa yari yambaye ikanzu y'umutuku yasutse ibisuko by'amarasta bihambiriye akaba ari umukobwa rero wambitswe impeta ku rutoki rwa kabiri uvuye ku gahera ku kuboko kw'ibumoso Rusine Patrick akaba yateye ivi akamwambika iriya mpeta nawe afite amadurede asutse areba inyuma yambaye imyenda ya Made in Rwanda ibara ry'umukara ndumva abari kuri radiyo ubwo nuko nko twabasobanura ubwo rero Rusine na wase urumva ko imeze neza cyane dusuhuza abitwa wase bose
Uri ubukwe buri hafi buri ujya kwambika. Kavuze ko nyine yavuze ko yifuza kuzagumana no buzima bwe bwose nuko bigenda kugira ngo tegure. Byarangiye ahubwo. Hariho nako barimo baryo buzima. Eh, kandi ntibyiri. Irani ya mbere, ya mbere. Umukobwa ni mwiza. Eh, ariko ntago wabundi bicyamare gushaka umukobwa udakiye. Kubera iki? Tiretse bagushatse. Babandi buhakurya. Arabigeze bashakaze. Bamwe buhakurya bajya abashaka. Haranamita mufite na amafaranga bakujyanye ariko iyo wahisemo kugiti cyawe urukundo nyine uhitamo uwo ubona nawe uzaba uri proud. Sinabuzi badashobora kupfa kwifotozanya bari kumwe koko. Oya, iyi foto ni yavuba kuko nubwo babitangaje vuba mwaka ushize ni bwo babishaka kwa bikigali. Bikigali se? Oya, nabonye. Cyane cyane mu myindagaduro. Nabonye sipe. Eh, aso bikigali bameze neza. So rusiri nuko bimeze fresh station yo kuri rusiri na wase ibiro ni sawa cyane ubwo nyine dutegereze ubukwe bwanyu vuba hangaha byanze bikunze wenda nk'akuru mwaka utaha ntabwo bwa muri mwaka ntabwo ndi kubona vuba hangaha Evine amfasha ashyira amafoto hariya ubundi tubona tubivuge kuri aka kantu ari amafoto namuhaye abanza yashyiriho rusine agize gutya arababwira ngo we punditi banza wicara hangaha manze nkubwire banze nkubwire nkwereke ku bintu bikorwa urumva nyuma yo gukora urwenya kuva hariya Butare mutamwumva urumva arabikora aza kwinjira muri Seka Rising Star abikora neza cyane yinjira muri muri Seka urumva ibintu bigenda neza ajya gukora muri jeans yabikoze neza aza gukora inkuru ya Rusine cya gitaramo kimeze neza cyane cyarangeze neza cyane sana cyari kimeze neza hanyuma ndebera none ukuntu bimeze wowe wowe yateye ivi wowe uraho wibiriye muri radari wowe yateye ivi Rusine yamaze gutera ivi Rukundo Patrick cyangwa se Rusine Patrick yateye ivi uruva kuri bimeze neza cyane n'umukunzi we kubona batamuzi kandi nshaka agafoto kiwe ariko hanze nk'abatemo nako mukabone ubundi bureke ko umuhungu uhanya ameze neza abantu bozangara nyarwenya ntabwo bari seriye bari seriye Rusine rero yateye ivi ibintu bimeze neza cyane n'umukunzi we tumubwire ngo gufelicitasiyo ibiro nisaba cyane byabaye ryari ni mugoroba umugore washize yahengere tuvuye kurahira itarahira inoze yarahiye cyangwa yasabye ko umukobwa niwe warahiye ahubwo umukobwa niwe warahiye none se Rusine we ntiyarahiye ntabwo arahiye ariko ubona ko baba yasabye baprofise umunsi w'igihugu bararahira asa simeruka bari igisenyi ubundi simeruka ari igisenyi Rusine yari igisenyi ari kumwe na yari yataha Rusine yari igisenyi ari kumwe na Kiramani na Kiramani yari ya tasi ne kiramani ndinde bari kongera ndumva na nyamba arahari weekend ishize bari gisenyi ni umbe stwiwe ndumva rwo byabiriye hubwo na kiramani ubwo baba tarata kubera ko ziba zitara umuseri kuma bitaraga abantu no musi nikonje ariko afite umugore mwiza ganyuve yatona yateyivi yateyivi nk'abandi bana bose nakabandi bahungu bose Rusine rero congratulations kabisa rukundo rwogere kandi Imana izabubakira umukobwa ni muzima cyane bana vanga banyarwinya nago bari seriye oya kutabasiriye nuko ariko kazi kabo uretse kuri seriye kutabasiriye ariko kazi kabo bacuruza ibyishimo no kwigira bacuruza kutabasiriye nyuma gukora inkuru ya Rusine ingi nayo yongere mu nkuru ya Rusine bise ngira amatsiko yo kumva ko Rusine agiye gutera ivi rero reka tuzamuganize nka radari ndavuga muri show y'urwenya reka tubwire ibyo agiye gutera ivi byagiye bigenda inzira byanyuzemo nta video yari yashyira hanze ndanga n'amafoto n'amafoto ari hanze ntiyabashije gushyira hanze kuko nyine kuba barimo gukurikira kuri YouTube umukobwa wambaye ikanzu y'umutuku Rusine yambaye imyenda y'umukara none uko yari yambaye na dread ziwe hanyuma amwambika impeta ubona ko ibintu biryoshye kuri Rusine muri famiye ye na birumvikana ibintu bisaba cyane kandi ndebe ubutumwa yandikiye umukunzi we ati uyu munsi ni itangiriro ati uyu munsi ni intangiriro y'urugendo rwacu rudashira ati ndi kumwe ni agera bita gute heartbeat na bita gute mu kinyarwanda buri heartbeat umutima utera ok ati naguhisemo ku buzima bwanjye bwose abatari kuri aba mu bineza abatari kureba amafoto
ni Patrick Rusine cyangwa se umunyarwenya Rukundo Patrick wamaye nka Rusine Patrick akaba n'umunyamakuru ariko buratwa bwa kare umunyamakuru cyangwa ahubwo n'umunyarwenya ukora kuri radio urafite titi y'umunyamakuru ukora kuri radio ukora kuri radio n'umunyarwenya usetsa kuri radio yitwa Kiss FM akaba yambitse impeta umukunzi we bamaranye igihe mu rukundo yari afite mu ntoki indabo z'umutuku umukobwa yari yambaye ikanzu y'umutuku yasutse ibisuko by'amarasta bihambiriye akaba ari umukobwa rero wambitswe impeta ku rutoki rwa kabiri uvuye kugahera ku kuboko kw'ibumoso Sine Patrick akaba yateye ivi akamwambikira impeta nawe afite amadrede asutse areba inyuma yambaye imyenda ya Made in Rwanda ibara ry'umukara ndumva abari kuri radio ubwo nuko ngo twabasobanure ngo rero Rusine na wose urumva ko imeze neza cyane dusuza abitwa wose bose uribukwa uri hafi uri ujya kwambika kavuze ko nyine yavuze ko yifuza kuzagumana ubuzima bwe bwose nuko bigenda kugira ngo byararangiye ahubwo hari rero nako barimo barya ubuzima yambaye impeta ebyiri iraniya mbere umukobwa ni mwiza ariko ntabwo waba undi bicyamare gushaka umukobwa udakeye kubera iki keretse bagushatse babandi bo hakurya arabigeze bashaka bamwe bo hakurya bajya abashaka haranamuhita mufite n'amafaranga bakujyanye ariko iyo wahisemo ku giti cyawe urukundo nyine uhitamo uwo ubona nawe uzaba uri proud sinabuzi badashobora gupfa kwifotozanya bari kumwe koko iyi foto ni yavuba kuko nubwo babitangaje vuba mwaka ushize abasore bashaka ko abikigali bikigali se nabonze cyane cyane mu myidagaduro nabonze pe abasore bikigali bameze neza so Rusine nuko bimeze frustration kuri Rusine na wase ibintu ni sawa cyane ubwo nyine dutegereze ubukwe bwanyu vuba aha ngaha byanze bikunze wenda nko akora umwaka utaha ntabwo bwa muri uyu mwaka ntabwo ndi kubona vuba aha ngaha.